Alright, reka nongere mbifrize gukomeza kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda basuhuje nizere ko mumeze neza cyane mbaha ikaze rero nk'ibisanzwe mu makuru y'imikino aba agezwe hano kuri Sport Galaxy Rwanda aho tuganira ku makuru aba agaruka hano mu Rwanda ku mugabane wa Afrika ndetse no ku mugabane w'Iburayi ariko muri kano kanya munyemerere tugaruke ku makuru aba akomeje kugenda avugwa hano mu Rwanda by'umwihariko mu ikipe ya Aprfc Football Club yango murabimenyere ko tuga na ku ikipe Aprfc Football Club kugira ngo abakunzi bayo mujye nimujya mukenera amakuru yayo yihariye atavanze mandi makuru muzaje muza muyasanga hano kuri Sport Galaxy Rwanda murumva ko rero ari akantu keza nabakoreye nkuko namwe mwagiye mubinsaba nubahirije ubusabe bwanyu nubahiriza ibitekerezo byanyu kandi abashimiye aho tugejeje dukora mu byukuri mujye mumenya ko amakuru y'ikipe Aprfc Football Club mukwe kujya muza mukayabariza ahangaha yango murabizi ko ahandi bavangama makuru menshi y'amakipe agiye atandukanye yayiburayi yahe hose ariko hano kuri Sport Galaxy Rwanda n'umurongo wacu ni ugufukorera abakunzi b'ikipe Aprfc Football Club tukabahereza amakuru y'ikipe yabo aba agezweho so nizira ko mumeze neza cyane ro mwamaze no gukanda subscribe wowe wakanze subscribe ndagushimiye na kanda subscribe iki nicyo giye ngukore subscribe utwi yongeho nawe uze kabisa winjire mu bakunzi b'ikipe Aprfc Football Club banakunda Sport Galaxy Rwanda ndabakunda cyane namwe buryo mudawe makunyere ku rukundo ubwo rero muri ko na muri ayo mashusho ni ikipe Aprfc Football Club tuba tugiye kuganiraho nk'ibisanzwe amakuru mashasha amakuru meza agezweho mu ikipe kuri ubu ngubu niyo mbazaniye ndetse n'amakuru n'ikipe yo ubwayo ibicishije ku mbuga nkoranyambaga zayo yamaze kuba ishira hanze mutibite rero n'undi n'amakuru agaruka kuri ishampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda Premier League igomba kuba ikomeza muri iyi weekend ndetse no mu cyumweru ugitaha ni ibintu biraza kuba bishushye kwa kunzi b'ikipe ya Aprfc Football Club wenda ndaje ngo tubiganiraho tuganira bakora ya makuru ariko n'undi minsi racyari ukizagenda yegereza ibyo bikorwa cyangwa se izo actualite tuzagenda n'undi tubigano tunarebera update cyangwa se makuru aba agezweho muri azabagezweho muri ako kanya muri icyo gihe so ni fixtures rero nazini ni fixtures tugiye kuba tuganiraho z'ikipe Aprfc Football Club yo tuvuze fixtures no kwango ni nk'imikino uburyo ipanze ikipe Aprfc Football Club ifite kuzaba ikina muri ibi by'umweru bibiri no kwango imikino ibiri Aprfc Football Club ifite n'uburyo izakinwa n'icyo isabwa kugira ngo yitwaremo neza abafana mwebwe uruhare rwanyu n'uruhe muri rusange ekipi bakeneye iki so ikipe Aprfc Football Club ubwo shampiyona iraza kuba ikomeza muri iyi weekend murabizi ko ikipe y'igihugu yabaye iruhutseho yaba muri CHAN ndetse no muri AFCON urumva kuko bazongera kugaruka tariki ya 11 ubwo ndavuga amavubi tariki ya 11 z'uku kwezi bakira ikipe y'igihugu ya Libya muri ayo matariki rero andi matariki yose ari imbere ya tariki 11 hazaba arimo iminsi champion igomba kuba ikomeza Aperi yari maze kugiramo ibirarane byinshi urabizi ubwo rero kuri no nshuro uraza kuba bakina imikino ibiri ikipe ubwo ndumva araza kuba harimo n'ikirarane kimwe cya vizio Aprfc Football Club rero ifite gukina umukino kuri iki cyumweru muri no weekend kuri Kigali Press Stadium ikipe Aprfc Football Club izaba yakiriwe n'ikipe ya Gorilla Football Club urumva ni ku cyumweru kuri Kigali Press Stadium no umukino ukomeye cyane Gorilla muri iminsi ahagaze neza cyane Gorilla imeze neza cyane ariko byumve kuko kugeza ubu ngubu niyo iyoboye urutonde rwa shampiyona n'amanota 18 rwose Gorilla ya yumujejeta faranga cyangwa se umugwiza tunga haji mudaheranwa muri iminsi irimo irajyana navuga ko ari rwo n'urundi rugero rwiza rwo gupimiraho ikipe Aprfc Football Club nyuma y'ikipe ya Gasogi United ikipe ya Gorilla rero izaba yakira ikipe ya Aprfc Football Club abakunzi bayo mugo
bagomba kuza muri benshi numva ko ari umukino ukomeye ni fixtures ikomeye cyane ariko nyine murambira nimba uburyo muyiteguye uyu mukino si uwo gutsinda ko si uwo kwegukana amanota 3 uyu ni wo mukino wundi twa nanone wundi wo gupimira haperi karite z'abakinnyi bayo bameze gute muri rusange bahagaze gute batsinzwe na gorirabye twaba tugenda tubibona ariko niba itsinda nakomeza gushimangira ko APR defending champion nundi bahagaze neza cyane nyine irakomeza kutureka ko nyine ari club giant mugani wa Jangwanovic ubwo rero no mukino wa mbere ikipe APR igomba gusuramo ikipe ya gorira kuri Kigali Pre Stadium ariko nundi zose niho zisanzwe zikinira zigabaniri ya stade na bazabayisuye ariko nyine navuga ngo home advantage zaba ari kimwe kabisa ku mande zombi ariko cyane cyane ikipe APR football club ubwo muragenda mutubwira muri comment mutuganirize iyi mikino murayibona gute murayumva gute izarangira gute mwebwe muyiteguye gute muri rusange nk'abakunzi bikipe APR football club hanyuma rero nyuma yaho ku munsi wo kuwa kane ubwo ku kimweza bari tariki 6 ubwo hanyuma bizaba ari ku isa 9 nyine kuri uwo mukino wa gorira ndetse n'ikipe APR football club hanyuma tariki 7 ku munsi wo kuwa kane 7 z'ukwezi kwa 11 isa 9 nanone kuri Kigali Pre Stadium ikipe ya Vision Football Club izaba izaba yakiriye ikipe APR Football Club kwango APR nano izaba yasuye ikipe ya Vision kuri Kigali Pre Stadium isa 9 nundi mukino abakunzi b'ikipe APR Football Club mugomba nawo kwitegura mu buryo bukomeye cyane iyi Vision yo imeze nabi cyane ihagaze nabi ku rutonde rwa shampiyona ubwo rero bivuze ngo wona wavuga ko ari umukino wo gutsinda bikomeye cyane ku ikipe APR Football Club uko byagenda kose yagakwiye kuba amanota 6 akaza akajya ku yandi 4 bikaba amanota 10 kagenda yisunika gake gake ku rutonde rw'agateganyo rwa shampiyona So ikipe ya APR Football Club yabishize ku mbuga nkoranyambaga zayo ivuga ko rwose ati turi inare dukeneye aya manota ati support yanyu cyangwa se umusanzu wanyu urakenewe nk'abafana kugira ngo nyine ibintu bikomeze kugenda neza abakinnyi bayo barahari nta numwe ufite ikibazo cy'imvune na urwaye na bameze neza cyane uyu munsi bari ukore imyitozo rwose nta kibazo nta gihindutse bari bukora imyitozo urumva ko muri weekend bafite akazi gakomeye cyane kuri iki cyumweru bakinana gorira ubwo imyitozo igomba gusubukura igakomeza muri rusange cyane ko n'abakinnyi bose bari kumwe na ekipe nta numwe uvuyemo ubwo rero ni imikino myiza APR Football Club yari maze iminsi itabereka imikino benshi muvuga muti si imyitozo mota twereka imikino ya gishuti nko kandi ma ekipa bikora izo za police za Rio zarayikinnye ariko APR na imyitozo na mari iminsi ikorera muri gym nyuma yaho nibwo bakoze umunsi umwe ku munsi wo kwa gatanu bakorera ishoronge noneho mu myitozo open barakora ba nyine ako nyine ukabona ko hari haciyemo agahe APR icecetse n'abakunzi bayo bibaza bati se bimeze gute kugeza ubwo n'ubuyobozi bwahaye bamwe mu ba mu bayobozi nyine n'undi basa nkaho bafasha ubwo wenda nshaka kuba mobilisation nkasonga mbere ndetse n'abandi nk'abajangwa bavuga ko ikipe imeze neza kandi vuba ha iragaruka mu kibuga shampiyona ya wenda yatinda gufungurwa bitewe n'amavubi bakazabashakira imikino ya gishuti ariko kuri ino nshuro none urabona ko imikino ihari ku cyumweru no ku wa kane w'icyumweru gitaha bizaba ari ubunyunyusi zari uburyohe kuba kunzi b'ikipe APR Football Club so na ndimo navuga dinero ni imikino yari ije ikenewe cyane APR nyine nayo ikagenda ibintu by'ibirarane ibigabanya bikaba bikeya kugira ngo
bintu nyine bikomeze kurushaho kugenda neza kana bakunzi bayo nyine bayizihirwe bayikunde cyane ko muri no minsi bari ku ewana murimo muragira ubwitabire bwinshi bugaragara ku kibuga abakunzi b'ikipe Aprfc football club ku de chapeau mukomereze muri uwo murongo kabisa nge nabonye ubwitabire mwari mwazanye ku mukino w'ikipe ya Gasogi wana mwari mwakwisara muri fan zone mwahuze kabisa umuntu atabonaho yicara ibyo ni ibintu byiza cyane rero ikipe ira bakeneye cyane kandi iracyabakeneye navuga ko ibyiza biracyari imbere so Aprfc football club rero iyi ni imikino nayo igomba kwitegura koko nimba ikeneye iyo misanzu yanyu izo mbaraga zanyu nuko nayo ikeneye gutsinda imikino yombi ikubise gorira nakabuza kuri vision mwaza muri benshi ariko gorira byanze abana batangira kwitakariza kiza ariko sinzi ko kuko njyenda kenshi mbabaza niba koko mukundi kipe Aperi ukamwe ati niko byagenda kose mu bibino mu byiza Aperi niyo kipe yacu yego nago mwayivaho gusiba babaje nyine hari akantu gasa nka ni hari ibyishimo bya na pourcentage y'ibyishimo byanze bikunze isa nk'ivuye mu mitima yanyu sibyo ariko nyine nimba ibakeneye noke gomba kwitwara neza muri iyi mikino so ubwo kuri gorira iyoboye urutonde rwa championnat na vision iri kurwana mu myanya ya nyuma ni imikino navuga ngo izerekana uburemere n'ubuhangange bw'ikipe Aprfc football club muri iyi championnat nkuko benshi bavugaga bati nigaruka izasitanzitse ama ikipe aragatoye azaryo muba wabyo ikipe Aprfc ku mukino wa gorira nk'ikipe yo urutonde rwa championnat bizatwereka Aprfc ifitize karite koko zo guhangana n'umurevaru yo urutonde rwa championnat bagakina akamutsinda konvetse cyangwa nabwo ifite ubwo bushobozi ese Aprfc igeze ku makipe mato yari maragwirirana nk'izi za vision ko ni mubare w'ibitego ko numubare numubare w'ibitego ukonta kugira ngo arije nyine mujya mubona ko ibitego nabyo burya birabara rya ama ikipe abakurikiranye ku rutonde ugasanga yanganya n'amanota ariko ugasanga zitandukaniye ku mubare w'ibitego zagiye zitsinda ese koko igeze kuri vision ifite ubwo bubasha bwo kuba yayinyagira ibitego byinshi ku ntwaro zayo zirimo Mamadusi na ba Victor Mbaoma ba Dauda ba nabandi benshi zindi ntwaro nyinshi zeza banije na Crema mu mitwe yabo na ba Yunus na ba Rimswane abasore barebare nka batuyisenga Risen baba bari tayari gutsinda ibitego byinshi kipe ya Vision Football Club naonye super manager avuga ko rwose super manager murabizi kari we navuga kari nka team manager wa vision cyangwa umuvugizi wayo avuga ati Aperi ndayubaha ariko kuri no nshuro sinshobora kuyubaha ngomba kuyitsinda nkongera nka yubaha nyuma ariko mu kibuga singomba kuyubaha ahubwo niyo igomba kunyubaha uwo ni super manager mwenyewe so urumva ko ni ibintu nyine ama ikipe yomba bayakaniye ku mande zombi ubwo rero nuko ibintu bimeze wenda byari just to update you kwa ngomba menyesha byinshi mba mutegereje kumva hagezweho binyuze hano kuri YouTube channel yacu ya Sport Galaxy Rwanda nanye nari mbazaniye ngomba bwira ikigezweho nayo ngabyo yaragezweho mu ikipe yanyu ariko umukino uri ku cyumweru mu yindi minsi amakuru azagenda za ikurikira tuzakomeza kugenda tuyabagezaho umunsi umukino wundi uri kwa kane w'ikimwe gitaho urumva ko akirimo mwanya tuzagenda tubiganiraho imyitozo ikiba cyose utundi dukuru turi hano kuyango tujye tubana namwe mu makuru abagezwe agatanu kuri gatanu kandi akantu ku kane nana kimwe kidu cyitse kandi twirinda no kuvuga ibihuha so ubwo rero iyi ni Sport Galaxy Rwanda bashimire abakunzi b'ikipe Aprfc twari turi kumwe muri kano kanya muje kumva hagezweho mu ikipe yanyu mukomeze mudukunde mukande subscribe mudukoreshe ya like na comment na byo
biba bikenewe nabyo rwose mugakora subscribe ibintu bigakomeza kugenda neza cyane mukomeze kugira ibihe byiza.